Reka nongere mbahereze ikaze mudukurikiye kuri channel yacu. Ndabasuhuje, nitwa Mr Ernest. Uyu munsi tugiye kuvuga kuri Kiliziya Catholique. Abantu benshi mu gihugu cy'u Rwanda basengera muri Kiliziya Catholique. Kiliziya Catholique ni ifite abakristo benshi mu Rwanda. Ese Kiliziya Catholique yageze mu Rwanda ryari? Ese uyibazaho byinshi? Ufite kuba ufite ibyo ushaka kuyibazaho cyangwa se ibyo uyibazaho cyane? Kanda subscribe, ukore share, ukore na like. Hanyuma ukane no kukazogera kugira ngo uko tugiye dushira ikiganiro cyacu ujye ubasha kugikurikirana. Uyu munsi reka tuvuge kuri Kiliziya Catholique akanya gato katari buze gutinda. Kiliziya Catholique ni idini yabanje mu Rwanda. Ese yageze mu Rwanda ryari? Iyi Kiliziya Catholique yageze mu Rwanda mu mwaka w'1900. Nibwo Kiliziya Catholique yaje mu Rwanda, yaje izanwe n'abapadiri bera. Yaje byeruye, yari izanwe n'abamisiyoneri baje kwigisha ubutumwa bwiza. Nibyo wabyumvishe neza, Kiliziya Catholique yaje mu Rwanda muri uwo mwaka. Ese ufite byinshi ushaka kuyimenyaho? Ufite kubisengamo ariko utazi byinshi biyerekeye kuri Kiliziya Catholique? Wowe nyandikira muri comment umbwire ko wifuza ko ushaka kubyumva, hanyuma umena like. Hanyuma ndibuze kubona ko ushaka kubyumva. Mr Ernest niko nitwa, no kuri YouTube channel yanjye niko nitwa. Kanda subscribe hanyuma dukomeze kujya tubana muri ibi biganiro. Ndabashimiye.